Karame. Kuki wama uvuga ko urugo ari igisobanuro kirenze inzu? Mwana wanjye, urugo si inzu gusa, mwana wanjye, ahubwo ni amateka, ni indangagaciro, ni naho umuryango uhurira. Urakoze, mama. Ndarya ibihiye uyu munsi, ababyeyi basange hari icyo nakoze. Ndagute izi nkwi, ariko izi nkwi nazo kujya kuzikura mu mashyamba, ibintu byose ngo ni ibya leta. Reka njya gushaka izindi. Reka izi nkwi nziteme, uyu munsi ndarya ibihiye direct. Reka nteme uru rukwi ndebe ko narya ibihiye, ndetse n'ababyeyi baze kurya ibihiye. Se Kayita, Kayita! Karame, karame. Izi Papa. nkwi, izi nkwi tuzitahije hehe? Dawe se, ugira ngo izi nkwi si ukuzigendera? Nazigendeye, nzivanye mu ishyamba rya Minagiri. Ngwino wicare hano cyangwa uze nkubwire. Nicyumve rega, yewe data, urabimenye ko Akira nkusome. Urakoze dawe, dore ko cyari kinywesheje amazi. Ese Kayitare, mwana wanjye? Nose. Umva nkubaze. Yego, papa. Kayitare, inkwi uziha agaciro? Inkwi nziha agaciro cyane, kubera ko ziva ahantu ziva Minagiri. Nanjye niyo mpamvu nduzana nkarusatagura neza kugira ngo tuze kurya ibihiye, muzehe. Areka buriya mba nzi ko abantu bakuze bakunda kurya ibiryo byoroshye kugira ngo amenyo azagire aho bageza igihe muzaba mukuze. Ariko ntaza kubahenengura, dore ntagaturaho icyaka wa musaza we. Data, inkwi ziduha umuriro n'ubushyuhe. Data, umaze igihe umbwira iby'umuco. Ese umuco waba ufite agaciro muri iki gihe? Mwana wanjye, rero mu muco ntago wazima, kuko umuco uzimye ni nk'igiti kidafite imizi. Yego dawe, ndakumva. Yampaye nka data. Uyu mugabo ra, se kagabo we, umeze? Muramutse, muramutse. Yanasaha ye. Muraho? Muraho. Yego. Amakuru? Ni meza. Muraho cyane. Yewe, turaho. Amahoro. Nari naragiye Nari naragiye hakurya. Icyo aho ngaho. Nari naragiye hakurya igitarama hirya za Ntuza muri Ntongo. No. Mpongo. Impore, impore, muzehe. Nari nagiye muri Mpongo, iri muri Ntongo. Nanjye niyo niberaga muri Mpongwe, iyo bari muri Ntongo sinzi uko bahita, nari nagiye. Niyo ngiyo. Iyo hirya. Iyo hirya. Iyo giterwa inkingi. Iyo riterwa inkingi, niyo nari naragiye. Akira nkusome. Uraho papa. Urakoze. Turaho, turaho. Murakoze cyane, muraho cyane. Turaho. Nuko nuko. Bazishirika akanyota, ariko Reka numve. iriya ni kure. Sogokuru, rero nari nakubuze, nari maze iminsi narazengereje mama na papa, ati rwose sogokuru ari hehe, dore ko ari we inkingi y'umuryango. Reka da, njyewe rwose nabaga hirya iyo za Ntongwe, muri Ntongwe ariko bahita iyo nabaga rudatega inkingi, ahadatega inkingi, iriya hirya. Yego, hariya njya mpumva. None naje umunaniro wanyishe. Rwose yo. Ni ukwibagirwa abuzukuru bawe, papa. Nuko nanjye nuko naje ari nza nyoboza ahantu mwaba iwacu Ubu papa twari twaramuzengereje, tumaze ati: "Sogokuru ari hehe?" Ko ari we udusogongeza ku muco. Nuko nguko rero byangendekeye. Ariko Iradukunda we, Iradukunda, Iradukunda! Karame, papa. Nusuze sogokuru wawe. Mwana wa, muraho? Yego. Muraho cyane? Yego. Ni amahoro? Yego, amakuru. Ni meza. Nanjye nari maze iminsi iriya mu rudatega inkingi hirya iriya, none naje nyoboza ahantu mu mutuye. Tugiye kubona tubona atwituyeho. Dore nguyu sogokuru wanyu rero. Ni sogokuru. Njyewe nabanjije nabikunze nkimubona. Muzehe wanjye, tuza, dore ndi umusore, ndacyari muto. Sogokuru kera yari umuhigi. Yari umuhigi. Yari umuhigi. Ese ntako witwaje mu ruhago, muzehe? Oya, nta kantu k'akanyamaswa nitwaje. Witwaje. Naje nko gusa nyoboza ahantu mwaba mutuye, nuko mugiye kubona mubona mbikubise mbasanga. Ni ukuri. Harya ubu ngubu baracyabemera guhiga mu mashyamba? Ubu ntibafunze amashyamba? Oya, amashyamba barayafunze, ntabwo batuma duhiga. Jya usoma nongeremo, intango irateretse, nta kibazo, ndongeramo. Murakoze cyane. Ni ukuri. Ubu rero sogokuru wanyu ni uyu nguyu. Ni ukuri, turishimye cyane. Ndashyikira papa. Yego. Nibyo, ibi rero nibwo uba uhuje umuryango, papa. Rero nibyo bavuga, ubu ngubu ntabwo Murakoze. Reka Murakoze. asubire mu gikoni. Subira mu gikoni. Reka agenda akesha umucyo. Akesha umucyo. Kirasoma. Yego, murakoze babyeyi. Ni kose, mubyeyi wanjye. Karame. Ndabona ukomeye, ntabwo usaza. Oya. Ariko wagiye wagira imvi. Nagiye. Ariko Urabona rwose nagiye imyaka 70 nyishe kubera nyine n'akazi. Ariko sha, nyoko yagiye he? Mama se? N'akazi. Ariko mukama. Karame. Ngwino usuhuze data umbyara. Koko mama. Muraho, muzehe? Muraho. Muraho neza? Muraho cyane. Yego. Murakoma? Eh. Ni amahoro? Ni amahoro. Umwaka mushya. Ye, tutabonana. None se ko ndeba? Naze nirukanka, natutubikanye, ntibituma ubona nikunze. Niyo mpamvu. Niyo mpamvu, data. Niyo mpamvu rwose. Kubera guturuka kure. Kure, nicyo gituma nicungira, urabona canyishe. Mwari muri aho ariko? Ngaho. Ndaho, Imana ihimbazwe. Iteka Urabona ryose. ndicyaraho, Imana ihimbazwe. Natwe turi aho. Nuko mwaraho ngaho. Muraho. Muramukeho. Murote Imana. Basubira kuri ako kazi. Yewe, muramuke. Yego. Murote Imana. Yego. Hari akazi ndahuze, hari akazi ndiho. Yego. Yego, ntabwo tuganiye. Muzehe, akira, ariko dusangire. Ameze neza. Ko kameze neza. Iwacu se dusanze amasaka tumaze kuyeza. Yego. Harya ubu kwa karindwi, ibaze nawe. Ko karyoshera. Kararyoshye cyane. Yewe. Weho soma mu nzu, turizeye. Enda nanone nawe nkondo. Usa Urakoze. Usa nk'umugabo uzi. Papa yagiye hehe? Umusaza hari aho anyarukiye, ariko ndumva ari bugufi. Reka nze tumuhamagare aza umusezereho. Muhamagare. Niko. Imana iraguha. Dawe, ndakumva. Umusaza ngo inzira ngo ziramuhumuriye, ngo ashaka kwerekera. Ngwino agusezereho. Muzehe, muzehe wambyaye, ubu uratashye. Uratashye, dore wa mugari wa ni niyo yayo. Ngo n'imodoka zarabuze. Zarabuze. Ariko haracyari kare. Uzanzanira akaboko k'isha, wenda ndebe uko inabizi. N'itombo rero ntabwo bagituma Ntabwo batuma mugihiga. Oya. Ariko bazanjyanyeyo nk'umusore, buriya ntabwo nazigwa imbere. Nkazikemura. Ntabwo bakwemerera. Yego. Muzehe, nanjye hari akandi tuntu ngiye gukora. Reka nkugize imbere. Yewe. Reka nkugize imbere. Aba bana se baje kugusuhuza? Bansuhuje. Bagusezeye? Bansezeye. Na mama yansezeye. Okay, kore rero kamwerekeze. Urugendo rwiza, sogokuru. Reka mwigize imbere, reka mwigize imbere, ndaje. Yego papa, ye mwigize imbere.